Ase garafe, w'amafaranga uyabona? Tuba twiriwe ducambaza imisozi yose, man. Ah, imisozi ya he? Uriya mukobwa wo kwa Mukesha yari Rwanda, niyo misozi muba mwageze? Sha man, ntabwo uzi technique tuba twakoresheje. Ah, uzasenge ntazagutera ikidomo, kuko agutera indobo ho yaba agukoreye. Twebwe dutera imitoma, man. Ase garafure, iyo urebye urukundo rw'iyi minsi, wowe urubona? Sha, mbona bitoroshye pe. Sha, fatiye ku byabaye kuri mushiti wawe, ubona ibyamuhaye atarakasamo. Gihorere sha, barahuye anganirira byose. Tuza, njye nijyane na Anje kuvoma. Uzi ibintu yambwiye? Yarambwiye ngo karagahungu ntiyagakunda, ni agakene, ni agahanya. Yambwiye ibintu byinshi pe. Petit frère, watuje yuko ko niganiriye na Silva, akambwira yuko amukunda byasaze. None se uhita umubwira akamureka? Namubwiye ngo amureke, ariko yaranyishe pe. None se akaba yumva amaherezo ari ayahe, ko umukobwa yambwiye ko yikundira abatipe bakeye bafite ku ntoki? Sha, ntiyabyumva, ntinkubeshye. Anje rero amwanga kubi. Ariko sha, ibyo ni ibiki muzindukiyemo? Ntabyo, papa. Ntabwo sha mwashaka kuncurika? Oya, papa. Sha, kanzure. Ariko sha, ako niko kazi muzindukiyemo? Oya papa, ariko twari tugiye. Hasha, ibyo bintu by'ubutiku by'ubugabo muba muzindukiyemo, sha, bizabakoraho. Papa, ntabwo ari ubutiku. Bizabakoraho. Ntabwo ari ubutiku. Mwabwiye kujya kwiga murabyanga, none musigaye muzinduka mwicaye mwashyize ikibuno hasi. Sha, ibintu by'ubutiku, sha, bizabakoraho, bizabakoraho, reka mbabwire. Ntabwo ari amatiku, papa. Simureba, iyo umuntu yigize umunebwe, uri kumva, iyo umuntu yigize umunebwe akanga gukora, asaza ari imbwa, uri kumva, usaza uri imbwa. Sha, mwagiye mukora akazi mukava kuri mu bwanuka gutya. Sha, reka nkwereke, nimureba ibintu byanjye byose biri aha ngaha, ibi byose mubona hano byose ni ibyanjye. Ubu ngubu nemerewe guha umwana umunani mbishaka, uri kumva, nemerewe kubaha iminani mbishaka. Kwicara rero mwicaye mwanga gukora mwebwe, nta soni, eh? Sha, reka mbabwire, reka mbabwire, mu kabande hari imirima yo guhinga. Mwahagurutsa, umva, haguruka aho ngaho, genda, ugende vuba vuba, muhaguruke mugende, haguruka, haguruka, genda, genda, ihute, ihute, muhaguruke mugende se mujye ku kazi, mugende se nyine. Handebera ra habyicaye byashyize ikibuno hasi. Sha, iki sinapfuye na nyina se? Sinapfuye na nyina wanyu? Sha, sinapfuye na nyoko yangaga gukora? Nambwa ati wafashe isuka, ati ngari wese tujye gukora, tujye gukora, ngo ndarwaye. Ati tujye gusohoka, tujye kunywa agacupa, ataho nataganyuka. Mwanze gukora mwebwe. Sha, reka sha, uretse bizabakoraho. Ariko suma, mbona boss yatinze bite? Ha, mu kanya araje. Sha, nabaho kuko njye ndashaka amafaranga tu. Urashaka kuyakoresha se kera? Eh, byihoresha, ndashaka kwihumura ku mukobwa sha, yanyanze. Ari gukomeza kunyanga cyane, ariko nyabonye nahita njya mu isoko nkagura ipantaro ya poche bombe, nkahita nanagura n'inkweto zifunze. Aha. Kandi za 15. Kagira inkuru, ngaho mbwira. Sha sha. Eh. Suma, urabizi ko najya nkubwira, najya nkwisha ikintu na kimwe. Ariko iyi nkuru yo ni ndende, nyikubwiye byaba birebire. Umukobwa yaranyanze cyane nyine, mbikubwiye byaba birebire cyane. Ye. Sha man, ndabona na boss aje. Sha, naba ahubwo dukora akazi. Eh, nuriya se? Eh, nuriya buriya. Mwaramutse. Eh, mwaramutse boss. Imbere yuko dutangira akazi, ndagira ngo buri muntu wese waje hano aje gukina mbone yagiye. Sha boss, ntawaje pashe gukina. Ushaka ko numva ufite ibigambo byinshi. Ariko boss, uzi ukuntu ufite inyota y'akazi. Nese wakwitonze ko nshaka guha akazi? Numva Nkaguha amabuye ukayarandura. Nshaka amafaranga hakiri kare rwose, ndi kumva nyafitiye ifema, kuwa gatatu hatasiga. Aje nguha amabuye arandura, ubundi nguha amafaranga ugende uyakoresha icyo ushaka. Sha bose bangwa rwose, gira uduha agapati turi bugire, dufite confidence. Okay, we gabanya ibigambo mujye gukora, ubundi murebe ko mutabona amafaranga yanyu. Turaje, umva man, mufate agapande pande. Okay, mugire vuba vuba. Ako boss, haba harimo amafaranga atubutse. Arimo. Umva boss, njyewe mfite ikibazo, uracyumva, ndakikubwira, haba harimo amafaranga atubutse rwose. Kore gira. Ariko arya ko ni amafuso abiri. Mugire amafuta abiri vuba vuba, muratahana amafaranga yanyu mu kanya. Umva boss, turabikora. Turabikora boss, turabikora rwose, ahubwo njye nabuze n'aho mbere. Mbona watinye sha, ngwino urimbure rimwe. Ntabwo natinye, ntabwo Murimbure rimwe. Icyo kintu cyose ba. Ko mbona utinye, uratahana amafaranga sha. Ngenda yatana boss, ahubwo dore nk'iri ngiri riba riri mu Man, umva se. Akazi rero turagakora bo, turagakora. Riba ririmo mu ukuntu nk'iri ngiri, reka mbanze nkwereke. Uriya ni umunebwe. Oya, ariko boss Ndabona utari buyacunge. Ariko boss, ntabwo ndi urashaka umunebwe, ntabwo ndi amafaranga. kubanza kuzinga ipantaro. Wowe, wowe, umva wowe. Reka tugipeze tugivanemo. Urabona nyine boss, biba byabaye danger. Wapi? Ntabwo biraza. Ngwino musaranire rino sha. Boss. Ngwino musaranire rino. Urandebera ngo urajya ukawega. Mwe mwitonze muri kantu tubihera, mwe mwitonze bose, mwe mwitonze, mbabe mwitonze muri kantu tubihera. Rino buye rero ni ukuryigira imitwe. Wowe cukura hariya, mamo hariya, mamo hariya, cukura mamo hariya. We gabanya amagambo. Cukura mamo hariya, mamo hariya. Kano gapiki karanacaye rero, urebye kano gapiki karanacaye rwose, urabona. Umva. Ukore neza, saa 12 zigera ndabaha ibiceri byanyu, ndabaha inote mutahe. Uzi ukuntu ushaka amafaranga? Yewe. Bose, umva, ngiye nshaka amafaranga, nkahita njya mu isoko kugura ipantaro ya poshi igihumbi. Bazanyusa. Harya wese umanga isigaye igura angahe ya nkweto nakubwira? Yanyu zisigaye igura 45 pe. Ndikumva hazaje. Ni ukujya kuhatwika pe. Man, muyarunde man, muyarunde, muyarundarunde, n'iri ngiri murishyire hano. N'iri ngiri Yego. Nkanga bose, tugerane riri nkanga. Kora neza. Nk'iri murishyire nkanga bose. Ndabona uri bwuzuye, muri bwuzuye amafuta abiri vuba. Ni ngiri ngiri. Ntabwo twebwe akazi tugakora neza boss. Nimuzane n'ibi. Bose, hari amabuye bose. Ariko hano hantu hari ibibuye bose. Mu kwa kwanyu. Hano hantu hari ibibuye. Ntabwo akazi ni indyanguke tu. Oya, harimo ibiceri, harimo inote mu kwa kwanyu, mwebwe murabumva, ndabahemba neza pe. Agapaki kanjye kari heza. Agapaki kanjye kari heza. Bose, uyu nguyu afite umunwa munini, ndabona akazi atari bukabona. Ariko mwana, mwagiye Ntabwo ari bugaciro. Kora ufite umunwa muremure sha petit. Petit, kora ufite umunwa muremure, bite cyane. Ubwo urayacyura. Boss, dore. Man, mwagiye. Dore. Ariko buriya boss, buriya nta kuntu ngiye wanuburira bose ngahita mbarusha. Oya, aba ari ugusumbanya abantu. Abo bose rero nabarushije, abo bose nabarushije. Nkahita Niko we mbarusha. sinigeze nabona ukubita kuri uru runtu rwananiye abantu. Iki kintu njyewe, iki kintu nahita nkuramo. Boss, uwo ni umunebwe. Nishwi ni umunebwe. Negera amafaranga nyikuremo. Nzakuzamura mu ntera kera cyane. Yo baba we. Man, mwakoranye umwete man, nk'ubu ngubu rino We mu kazi watugwa. Mumero joga yanjye cyane. Nababonye harimo ab'ibigambo, hari abo nzirukana, hari abo nzirukana, nababonye. Yaje badakora cyane. Hari abo nzirukana. Iyi yatwa badakora boss. Yaza kubandika nabonye. Bayitoze baze nkure mu mupira man, bayitoze baze nkure mu mupira. Ariko boss, ubundi Ya, iri zuba rero ni ryanje. Reka nkwereke. Ya, bavandimwe banjye. Ndabona Birakomeye. ibintu ari danger. Bose warabonye abandi bose bahagaze. Ariko we mureke Wowe izuba ritakugezeho. mureke we mureke mbereke. Ukakimena nk'aho ngaho kikavaho. Man, hano turi kubaka, aho turi kurindura amabuye. Oya nyine, ni ukugira ngo tubone uko tubikuramo, bayitonze. Bayitonze atagutera kino kintu. Kari akazi ka leta burya. Ya, boss, ariko boss aradutunaritse man, ntabwo mubibona ariko. Wabibonye. Aba numva. Anje! Anje! Anje, umva, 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 umbwire, bite se? None se kuri kusuka tansi bitujyana? Ubundi izina ryanjye ryarakuryiye ku buryo uzagererwa unyabiza ku musozi. Okay. Niba aribyo basi mbabarira. Sinkubabarira kuko si undi muganga. Oh yego komana. Ese Anje? Nuku kuki urakara? Nuko umbonye? Si uko nkubonye, ahubwo nuko umbereye ikibazo. Gute se kandi? Wirirwa ungendaho, hari icyo nagutwaye ngo nzakiguhe? Wirirwa unsebya, abantu bose bazi ko naguteye indobo, unshakaho iki? Okay. Njye ndabyemera pe, nakoze amakosa. Ariko Anje, niba aribyo basi mbabarira. Siba utanera umujinya, izo mbabazi zijyane kwa nyoko. Ariko Anje, si ukuntu ukomeje kungaraguza gato. Nanjye hari igihe nzakugaraguza agashinge noneho. Anje, si ibintu maze iminsi, si ukuntu uri kumbabaza. Ntari bireka nigendere, gusa hari igihe nawe nzakwishyura nkugaraguza agashinge. Kiriya ubundi ikintu kineye umwaka ntigitumye nyura ahantu, ubundi unshakaho iki? Turuka ameza.